Merci Dieu, merci. Edu Baraka ubyakira gute kwa mutsinze equipe ya Police? Babwiza ukuri yuko n'umukino wa gatatu dukinnye ku munsi w'irayidi. Match ya mbere ku irayidi twayikiniye Gisenyi turayitsinda, match ya kabiri twakiniye Bugesera turayitsinda, iyi match ni iya gatatu dukinira kuri Pele Stadium twayitsinze. Hari ibintu umuntu atahishe, iyo rero uratsinze Kiyovu ikaza igatsinda, tuba tubonye irayidi tukabona na gift za Mufti, ntabwo ari ibanga ntitubihishe. Iyo Kiyovu yatsinze Reyo yarayitsinzwe tuba tubonye ibyishimo kabiri, bivuze ko mwishima kabiri. Ndagira ngo mbabwize ukuri yuko abakunzi ba Kiyovu Sport ibanga nta rindi, dushyire hamwe. Kiyovu si ikipe yo kumanuka, kubera amakipe yose dusigaranye nta n'imwe izadutsinda niba dushyize hamwe. Ikipe yawe ejo bundi yahagaritse imyitozo bivuga yuko mwahuye n'ibibazo, biragaragara ko rwose nta kibazo. Ni ubutumwa abakinnyi n'abatoza bahaga komite, tubarimo amezi atatu, navuze ko dukwiye kureka igipindi, tubarimo amezi atatu. Komite ya David yafashe Kiyovu irimo amezi 7, niba tubarimo amezi 3 bivuze ko mu mezi 7 yishyuye 4 y'ibirarane, ariko ubundi tutegiriye. Turarwana rero kugira ngo dushimishe abakinnyi, turarwana no kugira ngo tugaragarize abayovu yuko Kiyovu ntaho yajya. Amakipe rero dusigaje imikino 8, muri iyo mikino 8 gutsindwamo umukino umwe twaba tutari abanyamugi. Ariko reka tubwire abantu mwese badukurikiranye, Rayon Sport gutsindwa na Mukura ni ibirori bya Kiyovu, biragaragara ko byabashimishije. Irayidi ntihagire umukristu ubaza abayovu ngo mutaduhaye irayidi Mukura yayibahaye. Hanyuma ubutumwa ku bakunzi ba Kiyovu Sport bigaragara ko babaye bakeya kubera gucika intege bitewe n'amakuru mabi bumva. Kuba bakeya ni ukubera agahinda bafite kandi birumvikana, umufana azanwa n'ibyishimo. Aho iyo tubijeje cyo dusigaje imikino 8, nta mukino n'umwe duteganya kongera gutsindwa kw'ibanga rya shampiyona mu Rwanda twararimenye. Murateganya ryari kwishyura abakinnyi? Iryo banga ni irihe? Nta rindi, kuko bigaragara ko sezera yarabagoye. Ni abantu gushyira hamwe bagaha abakinnyi ibyo babasaba, ko abakinnyi dufite si abakinnyi babi, icyo bazize cyatumye turi ku mwanya tutishimiye ni ubukene bwa Kiyovu. Tubwire kuri komite y'ubutabazi aka kanya waba amanota angahe? Komite y'ubutabazi cyangwa se komite y'ubutabazi, abatabazi bishe izina ubutabazi, ariko komite iyobowe na generali Avukara ku Muhima nibo mbere bajyaga batugurira abakinnyi. Generali rero mbabwiza ukuri, aho kugira ngo Kiyovu imanuke yagurisha inzu, akagurisha umugore, akagurisha abana, akagurisha n'ibyo atunze byose, Kiyovu ntiyamanuka. Ikindi nshaka kubabwira, iki gihugu cyubakiye ku mateka. Amateka rero y'umupira w'amaguru mu Rwanda agaragaza ko Kiyovu ari imfura, kandi ubuze.